Byiza wowe tubana buri munsi, ni byiza ko twongeye kugusanga hano uhari rwose. Ni undi munsi, ni ikindi gice n'ubundi tuza tukaganira byinshi, ariko kandi dusubiriza hamwe ibibazo n'ibisubizo bijyanye n'ikizami cya permis provisoire. Duhera ku kibazo cya mbere tukageza ku cya 20, ibibazo 20 dusubiza. Mushimira wowe tubana buri munsi kuba waramaze gukora subscribe, ndagushimiye. Ariko nawe utarabikora, bikora ubu ngubu. Like, share, yewe na comment, tubone ibitekerezo byanyu. Reka duhere ku kibazo cya mbere, noneho tugisubiza kugeza ku cya nyuma. Icya mbere, barakwereka icyapa ahangaha ugomba kwitegereza neza, bakakubaza ngo iki cyapa gisobanura: A, utubuye dutaruka mu muhanda; B, umuhanda urimo amazi; C, umuhanda unyerera; D, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aha witegereje neza uraza kureba uhitemo ubundi igisubizo, ubundi tugendere hamwe. Igisubizo ni A, utubuye dutaruka mu muhanda, nicyo icyo cyapa gisobanura. Turakomeza n'ikibazo cya kabiri. Baguhaye ishusho ugomba kwitegereza neza mbere yo gusubiza, kandi ukabanza gusoma ikibazo neza. Uri umuyobozi wa velomoteri cyangwa se uri umuyobozi wa velomoteri, uhuye n'umwe mu nshuti zawe agusaba ko wamutwara ukamusiga ku wundi muhanda. Ufite imyaka 18, ariko nta ngofero yindi yabigenewe ufite. Wamutwara? A, yego; B, yego usibye urugendo rurerure; C, yego usibye urugendo rugufi; D, oya. Ahangaha witegereje neza nyuma yo gusoma ikibazo, igisubizo ni ikihe? Igisubizo ni D, oya. Ikibazo gikurikira ni icya gatatu. Baguhaye ibyapa bitatu ugomba kwitegereza neza kugira ngo usubize iki kibazo. Bati: ni ikihe cyapa kinyemerera gutambuka mbere mu masangano y'umuhanda? Ni ibyapa bitatu baguhaye. A, icyapa B3, ni kiriya kibanza; B, icyapa A22, ubwo ni kiriya cya kabiri hagati; C, icyapa A20, ubwo ni kiriya cya gatatu gihera; D, ibisubizo byose ni ukuri. Aha uraza guhitamo: ese ni A, ni B, ni C cyangwa ni D? Igisubizo ni A, icyapa B3, kiriya kiri mu ibara ry'umuhondo. Ikibazo gikurikira ni ikibazo cya kane. Uritegereza neza ishusho baguhaye, barakubaza ngo mbere yo kunyura ku muyobozi w'ikinyabiziga cy'imitende ibiri ngomba gucana akaranga cyerekezo k'ibumoso. Barakubaza: A, yego buri gihe; B, yego igihe hari ikinyabiziga kinkurikiye; C, yego iyo nkurikiwe n'ibindi binyabiziga by'imitende ibiri; D, oya nta na rimwe kunyura ku binyabiziga by'imitende ibiri. Aha rero igisubizo ni ikihe? Uritegereza neza nyuma yo gusoma ikibazo witonze. Aha igisubizo ni A, yego buri gihe. Ikibazo gikurikira ni ikibazo cya gatanu. Nabwo baguhaye ishusho kandi ugomba kwitegereza neza witonze. Barakubaza ngo nshobora kunyuraho umuyobozi w'ikinyabiziga wahagaze imbere y'inzira y'abanyamaguru? Witegereje neza urahitamo: A, yego; B, yego nyuma yo kuvuza ihoni; C, yego mu gihe nkurikiwe n'ibindi binyabiziga; D, oya. Aha igisubizo ni ikihe rero nyuma yo kwitegereza neza iyo shusho baguhaye no gusoma ikibazo? Igisubizo ni D, oya. Ikibazo gikurikira ni ikibazo cya gatandatu. Barakwereka ishusho nanone n'icyapa ugomba kwitegereza neza ukabona gusubiza. Hejuru y'aka kanunga A, nshobora kunyura ku kinyabiziga cy'imitende ibiri? ku kinyabiziga icyo ari cyo cyose mu gihe nagabanyije umuvuduko? B, nshobora kunyura gusa ku binyabiziga by'imitende 2. C, kunyuranaho ibumoso birabujijwe. D, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aha twagiye noneho, itegereze neza ubundi uhitemo. Igisubizo ni C, kunyuranaho ibumoso birabujijwe. Ikibazo gikurikira ni ikibazo cya karindwi. Mu gihe cy'impanuka mu muhanda n'ubundi bushotoranyi, niyihe nimero ya telefoni y'ubutabazi wahamagara? A, 911, B, 100, C, 112, D, 131. Aha witegereje neza ugasobanukirwa neza n'ikibazo icyo bakubaza, igisubizo ni C, 112. Iyo nimero murayizi. Ikibazo gikurikira ni ikibazo cya munane. Barakubaza ngo, ariko urabanza witegereze neza iyo shusho ubundi wumve ikibazo. Bati: ugeze bwa mbere ahabereye impanuka yo mu muhanda harimo inkomere, wakora iki? A, gusohora inkomere mu kinyabiziga. B, kubaha icyo kunywa. C, kumenyesha impanuka no guhamagara ubutabazi. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha witegereje neza, wakora iki? Igisubizo ni iki ahangaha? Igisubizo ni D, kumenyesha impanuka no guhamagara ubutabazi. Ikibazo gikurikira ni ikibazo cya cyenda. Barakubaza ngo: mu gihe ikinyabiziga cyacu bakinyuzeho, A, tugomba kugabanya umuvuduko. B, tugomba kongera umuvuduko. C, tugomba kongera umuvuduko n'ubwitonzi. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha igisubizo ni ikihe noneho? Itegereze neza ubundi uhitemo. Igisubizo ni A, tugomba kugabanya umuvuduko. Igikurikira, next, ni ikibazo cya 10. Ntibyemewe gukoresha telefoni: A, mu biro bya leta. B, mu biro bya polisi. C, igihe utwaye ikinyabiziga. D, ibisubizo byose ni ukuri. Aha igisubizo ni ikihe? Urahitamo. Igisubizo ni C, igihe utwaye ikinyabiziga. Ikibazo gikurikira ni ikibazo cya 11. Barakubaza ngo: mbere yo kunyura ku kindi kinyabiziga ni ngombwa kumenya ko A, nta kindi kinyabiziga kinturutse inyuma. B, umuhanda ubona neza no kwitondera kunyuranaho. C, ikinyabiziga kinturutse imbere gishaka gukatira ibumoso. D, nta gisubizo cy'ukuri. Aha witegereje neza, muri ibi bisubizo bine baguhaye kuri iki kibazo, wasubiza ikihe? Urahitamo. Igisubizo ni B, umuhanda ubona neza no kwitondera kunyuranaho. Ikibazo gikurikira noneho ni icya 12. Barakubaza ngo: ikindi kinyabiziga kiguturutse inyuma kiguterera amatara y'umuri rumyatsa, wakora iki? Ikindi kinyabiziga kiguturutse inyuma kiguterera amatara y'urumuri rumyatsa, wakora iki? Witonze. A, kongera umuvuduko kugira ngo intera iri hagati yawe n'ukuri inyuma igumeho. B, fata feri y'urugendo kugira ngo umwereke ko ugiye guhagarara. C, emerera icyo kinyabiziga kugutambukaho niba imbere nta cyago gihari. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha igisubizo ni, urahitamo. Igisubizo ni C. Emerera icyo kinyabiziga kugutambukaho niba imbere nta cyago gihari. Ikibazo gikurikira ni icya 13, nacyo reka tugisubize. Mu gihe umuntu ufite ubumuga bwo kutabona yambuka umuhanda yitwaje inkoni yera y'abatabona: A, umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gufata iyo nkoni nk'icyapa kimumenyesha ko agomba guhagarara. B, vuza inkoni ukomeze. C, gabanya nurangiza ukomeze witonze. C, ibisubizo byose ni ukuri. Aha uraza guhitamo kimwe muri ibi. Igisubizo ni A, umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gufata iyo nkoni nk'icyapa kimumenyesha ko agomba guhagarara. Turakomeza n'ikibazo gikurikira. Ikibazo ni icya 14. Amatara y'urugendo mu gihe cy'ibihu: A, ni meza kuko atuma ureba kure. B, ni mabi kuko arakugarukira akaguma amaso. C, akwizeza ko abandi bakubona. D, nta gisubizo cy'ukuri. Ni ikibazo cya 14. Urahitamo ikihe gisubizo muri ibi bine? Igisubizo ni B. Ni mabi kuko arakugarukira akaguhuma amaso. Ikibazo cya 15 nicyo tugezeho nanone kugira ngo nacyo tugisubize. Ikibazo cya 15: gutwara uzungazunga mu muhanda: A, ni bibi ku kinyabiziga cy'imitende ibiri. B, ni bibi igihe cyose. C, ni bibi ku kinyabiziga cy'imitende ine. D, nta gisubizo cy'ukuri. Aha igisubizo ni ikihe kuri iki kibazo cya 15? Igisubizo ni B, ni bibi igihe cyose. Ikibazo gikurikira, next, ni ikibazo cya 16. Telefoni ngendanwa ntigomba gukoreshwa: A, ahari ibimenyetso bimurika. B, igihe utwaye ibinyabiziga ku muvuduko wa kilometero 20 ku isaha. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri. Aha uraza guhitamo witonze. Igisubizo ni kihe? Igisubizo ni D, nta gisubizo cy'ukuri. Next ni ikibazo cya 17. Kunyuranaho bibujijwe gusa igihe: A, igihe mu muhanda hagati hashushanyijemo umurongo w'umweru ucagaguye. B, umuhanda ushushanyijwemo umurongo wera udacagaguye. C, ikinyabiziga gitwawe ku musozi unyerera. D, nta gisubizo cy'ukuri. Aha igisubizo ni ikihe? Urahitamo. Igisubizo ni B. Igisubizo ni B, umuhanda ushushanyijwemo umurongo wera udacagaguye nicyo gisubizo. Turakomeje n'ikibazo cya 18. Barakubaza ngo: mu gihe utwaye ikinyabiziga nijoro ucanye amatara maremare agahura n'ikindi kinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo: A, gukomeza ibumoso. B, kuzimya ucana amatara maremare n'amagufi. C, kuzimya amatara maremare kugeza ikindi kinyabiziga gitambutse. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Tegereze neza ahangaha urebe icyo ugomba gukora mu gihe byagenze gutyo nk'uko babikoza mu kibazo. Igisubizo ni C, kuzimya amatara maremare kugeza ikindi kinyabiziga gitambutse. Ikibazo cya 19 ari nacyo kibanziriza icya nyuma. Barakubaza ngo: igihe umuyobozi w'inyamaswa afite inyamaswa idatuje asaba ko ibinyabiziga bihagarara: A, umuyobozi w'ikinyabiziga agomba guhagarara. B, umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kuvuza ihoni agakomeza. C, Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Aha uritegereza neza, ubundi uhitemo. Igisubizo ni A. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba guhagarara. Ikibazo gikurikira ni ikibazo cya 20, ari nacyo cya nyuma, ubundi tugasoza ibibazo byacu byose uko ari 20. Bati iyo mu muhanda hashushanyijemo umurongo wera ucagaguye, ntugomba: A. Ntugomba kujya mu kindi gice cy'umuhanda. B. Ushobora kujya mu kindi gice cy'umuhanda bibaye ngombwa. C. Agomba guhagarika ikinyabiziga. D. Nta gisubizo cy'ukuri. Aha noneho igisubizo ni ikihe? Ese ni A, ni B, ni C cyangwa ni D? Igisubizo ni B. Ushobora kujya mu kindi gice cy'umuhanda bibaye ngombwa. Ngayo nguko, turasoje ikizamini cyacu. Ni ibibazo 20 dusubirije hamwe, wabyiboneye. Ndetse kandi niba twajyanye, wabonye amanota wakwiha, ndetse wowe nawe wagize biragaragara. Reka tuzahure rero ubutaha dusubiza ibindi bibazo, n'ibibazo 20 bijyana n'ikizami cya permis provisoire, ubundi ukazajya gukora warize neza kandi watsinda. Birumvikana ahangaha harenze no mu ishuri. Bye, ciao ciao.